Imana yacu ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe, Imana ihabwe icyubahiro kuko yongeye kuduha umwanya wo kuganira ku ijambo ryayo, ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo bwacu. Ndakurarikira kujya ukurikirana iki kiganiro kuko tukikugezaho buri munsi kugira ngo ubugingo bwawe bubashe kubona ibyo kurya byo kubitunga, byo kubutunga. Imana yacu kugire neza cyane. Turaganira uyu munsi ijambo ryitwa Imana n'umuntu, bikaba biri muri iki cyigisho, ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo, igice cya 11. Imana n'umuntu nicyo tugiye kuganiraho. Intego y'iki cyigisho cyangwa se iri somo ni ukugira ngo abantu basobanukirwe isano iri hagati y'umuntu ndetse n'Imana. Iyo twitegereje ibyaremwe byose, ari ibinyabuzima n'ibitabufite, dusanga umuntu yararemwe mu buryo bw'igitangaza. Bamwe mu bahanga bize cyane iby'inkomoko y'ibinyabuzima bemeje ko umuntu ashobora kuba yarakomotse ku ngagi yagiye ihindagurika uko ibihe byagiye bishyira ibindi, kugeza ubwo yahindutse umuntu nk'uko tumuzi muri iki gihe. Iyo ubabajije impamvu ki izo ngagi zitagihinduka, babura icyo bagusubiza. Ibitekerezo nk'ibyo ntibifite ishingiro kuko ibyanditswe byera bitugaragariza neza ko Imana ariyo yaremye umuntu. Imana yacu itugirire neza cyane. Iyo dusomye iremwa ry'umuntu, tubisoma mu itangiriro igice cya 2 umurongo wa 26 n'umurongo wa 27 ndetse tugasoma n'itangiriro ibice 2 umurongo wa 7. Nk'uko twamaze kubibona mu isomo cyangwa se mu cyigisho cyabanjirije, Imana yakoresheje ijambo ryayo mu kurema isi n'ijuru n'ibirimo byose. Imaze kurema yabonye ko byose ari byiza, maze iravuga iti tureme umuntu mu ishusho yacu, ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo. Imana yacu itugirire neza cyane. Imana irarema, irema umwana w'umuntu kugira ngo atware byose n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana. Niko yamuremye umugabo n'umugore, niko yabaremye. Itangiriro 1 umurongo wa 26 niho urabisanga. Nanone mu gice cya 2 cy'igitabo cy'itangiriro tuwasoma aya magambo: Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu o hasi, umuhimekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Imana yacu itugirire neza cyane. Itangirira ibice 2 umurongo wa 7. Aya magambo aratagaragariza uko Imana yaremye umuntu n'itandukaniro riri hagati ye n'ibindi biremwa. Yaremwe mu ishusho y'Imana kugira ngo azashobore kuba umutware w'ibyaremwe byose. Mu kurema kwe, Imana yafashe umukungugu wo hasi irawubumbabumba, iwuha ishusho, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, ahinduka ubugingo buzima. Umuntu atandukanye n'ibindi biremwa byose kubera ko yaremwe mu ishusho y'Imana. Umuntu rero ntagizwe n'umubiri gusa,
inyama n'amaraso, ahubwo agizwe n'ikindi kintu cya ngombwa, umwuka w'ubugingo Imana yamuhumekeyemo. Uwo mwuka ni wo utuma umuntu agira ubugingo buzima. Imana yacu tugire neza cyane. Iyo umuvuyemo ugasubira ku wawutanze, umuntu ahinduka intumbi ubuswa, umuntu ahinduka intumbi ubusanzwe. Ubusanzwe umwuka ni wo utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Imana yacu itugire neza cyane. Yohane 6:63, umwami akugirire neza wowe wumvise ijambo ry'Imana uyu munsi wa none. Kurema mu ishusho y'Imana bishatse kuvuga iki se? Ese Imana imeze nk'umuntu ufite umubiri? Ibyo ngibyo ni ibintu abantu benshi bibaza. Byanditswe byera bitwereka ko Imana ari umwuka. Kubw'ibyo impamvu ntifite umubiri. Yesu yabivuzeho agira ati, Mana yacu tugirire neza cyane. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, umwami aturengere. Ndagira ngo nkubwire mwene data, Uwiteka yaguhumekeye mw'umwuka, nanjye mpumekera mw'umwuka, kandi uwo mwuka ni uw'ubugingo. Mana yacu tugirire neza cyane. Bishatse kuvuga ko niba warahumekeye nk'umwuka, nanjye nkaba narahumekeye nk'umwuka, kandi uwo mwuka akaba ari uw'ubugingo, ukwiriye kumenya uburyo ki uwo mwuka ukwiriye kuwukoresha, ndetse n'ubwo bugingo uburyo ukwiriye kubukoresha wubaha Uwiteka. Imana yacu itugiriye neza cyane. Ushobora kwibaza uti, niba ari uko bimeze, kuki tubona muri Bibiliya amagambo agaragaza ko Imana ifite umubiri? Hari naho dusoma amaboko y'Imana. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo umwuka wahumekewemo ni umwuka w'ubugingo. Imana yacu tugire neza cyane. Ni nayo mpamvu ngira ngo nkubwire uyu munsi wa none umenye ko umwuka wahumekewemo ari umwuka w'ubugingo. Ariko noneho icyo ukwiriye gukora ni ugukwiriye kwibaha Imana. Kandi noneho ikindi kintu ukwiriye gukora mwene data ni uko ukwiriye gutinya icyaha, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo muri iyi minsi ya nyuma abantu bazakunda impiya, abantu bazikunda, ariko ngo abantu ntago bazakozwa iby'Imana. Imana yacu itugirire neza cyane. Ukwiriye gutekereza rero ku mwuka Imana yaguhaye ubugingo, ukawukoresha uri kuyikorera kandi uri kwivugira. Imana yacu itugirire neza cyane, kuko muri ino minsi ya none usanga abantu benshi iby'Imana barabishyize ku ruhande. Ariko mwene data, ijambo ry'Imana hano rimaze kutwereka ko umwuka nyirawo yawishubije urongera ugasigara umeze n'ubundi nk'icyo gitaka, nta jambo bugifite ndetse nta n'agaciro bugifite. Niyo mpamvu dukwiriye gutekereza ku iherezo ryacu uko bwije n'uko bukeye, kugira ngo tubashe kuzagira iherezo ryiza. Iherezo ryawe mbese uri kuritekerezaho gute muri ino minsi ya none? Abantu basigaye bakora ibintu badatekereza ku iherezo ryabo. Ariko ndagira ngo nkwingingo uyu munsi wa none, mwene data nawe mushiki wanjye uri kumva ijambo ry'Imana, tekereza ku munsi uwo mwuka w'ubugingo nyirawo yawishubije, mbese bizagenda bite? Herezo ryawe rimeze rite? Ukwiriye gutekereza ku herezo ryawe muri ino minsi ya none, kugira ngo ubashe gutegura iherezo ryawe neza. Kuko umuntu ategura iherezo rye agihumeka, ariko iyo wamaje kuvamo umwuka, ibyo byose biba birangiriye aho ngaho. Imana yacu tugire neza cyane. Niyo mpamvu rero ukwiriye gutekereza ku herezo ryawe, nanjye ngatekereza ku herezo ryanjye, kugira ngo tubashe guteguraho tuzajya ahariho. Hari abantu benshi bibwira ngo kubera ko mpfuye bakaza kunsengera amasengesho yo kumperekeza, ubwayo ngayo niyo azatuma mbasha kubona Imana. Ibyo ngibyo ntago bishoboka mwene data. Abantu benshi barasenga, abandi bakagenda bakajya gusaba bagasabirwa imbabazi, abandi bakavugirwa amasengesho. Birya byose ni biba biri gukorwa kugira ngo baherekeze wa muntu ubugiye, ariko imbere y'Imana birya ntabwo aba ari ukwihana k'uwo muntu. Niyo mpamvu wowe mbere yuko upfa wagombye kubanza kwitunganya. Mbere yuko uva muri uyu mubiri wagombye gutekereza ku iherezo ryawe, kuko icyemezo uzafata nicyo kizatuma ubasha kubona ubugingo cyangwa se ukajya mu muriro utazima. Imana yacu itugire neza cyane. Ukwiriye gutekereza rero ku iherezo ryawe, mu migendere yawe no mu mikorere yawe, ujye umenya ko buri gihe uri
ufite iherezo, kandi iryo herezo niwe ugomba kuritegura mbere y'igihe. Ukwiriye kwitekerezaho ukavuga uti, mbese iherezo ryanjye rimeze rite? Ntumere nka ba bandi badamaraye muri ino si, kuko muri ino minsi abantu baradamaraye. Abantu usanga bari kuvuga ngo nta mana iriho, abandi ugasanga bari kuvuga ngo nta kimana izabatwara, abandi bakavuga ngo mbese ho bayivugiye ngo izaza ryari? Ariko ndagira ngo nkubwire mwene data ko iyo umwuka umaze kugushiramo, ibyawe biba birangiriye aho ngaho. Niyo mpamvu ukwiriye gutunganya ibyawe hakiri kare, ukabitunganya igihumeka umwuka w'abazima, kuko umwuka iyo umaze kugushiramo usubiye kuri nyirawo, ubwo biba birangiriye aho ngaho. Ikiba gisigaye ni ugutegerezanya ubwoba bwo kuzajya mu muriro utazima. Mana yacu tugire neza cyane, kandi iyo wakoze neza ukagira n'iherezo ryiza, ikiba gisigaye ni uko nawe uzamurikwa muri ba bandi bazajya kumurikirwa Imana. Imana yacu tugire neza cyane. Bamwe barwanya intambara ndetse bagahura n'imihati yo muri iyi si, ibyo byose bakabitsinda. Niyo mpamvu ukwiriye gutekereza, mbese iherezo ryanjye rimeze rite? Mbese uyu mwuka ndi guhumeka nuramuka uvuyemo nzajya hehe? Ibyo ngibyo bikagutera imbaraga zo gushaka iherezo ryawe. Imana yacu tugire neza cyane. Mwami arushaho kukurengera, kandi umwami arushaho kugutabara. Niyo mpamvu ukwiriye gutekereza ku iherezo ryawe, nanjye ngatekereza ku iherezo ryanjye, kugira ngo tubashe kuritegura hakiri kare. Ntabwo umuntu ashobora gutegura iherezo rye kuri wa munsi wa nyuma agiye gupfa, ahubwo iherezo ryawe ukwiriye kuritegura mbere y'igihe, nanjye nkaritegura mbere y'igihe, kugira ngo ubashe kuzaritegura, kandi ndetse no kuritegura nuko ukwiriye kubanza ukisuzuma, ukigenzura, ukareba imikorere yawe, ukareba imivugire yawe. None ibyo ngibyo bikwiriye guhita bikwereka ishusho uhagazemo, ndetse n'umwanya uhagazemo. Wasanga udahagaze mu mwanya ukwiriye, ugategura ubugingo bwawe hakiri kare. Imana yacu tugire neza cyane. Nk'uko tumaze kubivuga haruguru, Imana yagiye ikoresha ingero zishobora gutuma umwana w'umuntu ayisobanukirwa. Hamwe yagiye yihishurira abantu mu buryo bw'umubiri, inkingi y'igicu, inkingi y'umuriro, ndetse rimwe na rimwe ikigaragaza mu ishusho y'umuntu. Uko niko abakera bagiye babona ukurabagirana k'ubwiza bwayo. Turabisoma muri Yohani igice kimwe, igice cya mbere, umurongo wa 32. Ese koko abamarayika ari imyuka ikorera Imana? Ntibagiye biyereka abantu mu ishusho y'abantu? Yakobo amaze gukirana na marayika w'Imana, yaravuze ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Tangiriro 32, umurongo wa 30. Imirongo myinshi yo muri Bibiliya itwereka ko Imana yagiye yereka abantu mu buryo bugaragara ikoresheje ishusho ya marayika Uwiteka. Tangiriro 16, umurongo wa 7 kugeza kuri 14, aho dusoma Mose yaba yarabonye mu mugongo w'Imana. Kuva ibice 33, umurongo wa 23, twavuga ko yabonye ukurabagirana k'ubwiza bwayo nk'igisubizo cy'icyifuzo cye cyo kubona ubwiza bw'Imana. Imana yacu tugire neza cyane. Ukurema mu ishusho y'Imana rero bishatse kuvuga ko umuntu yaremwe atunganye, ari umuziranenge, ko yaremwe afite ubwenge, ashobora gutekereza, kwibuka, ndetse no guhitamo. Imana yacu tugire neza cyane, ko yahawe ubutware ku byaremwe byose, ndetse anahabwa ubushobozi bwo gukora no guhanga, kurema ibintu by'uburyo butari bumwe, ko yahawe ingabire y'urukundo kandi yahawe impano y'urukundo, kandi ko mu byaremwe byose niwe washoboraga kugira ubumwe n'Imana, kuganira nayo mu nzira y'amasengesho. Aho niho atandukaniye n'inyamaswa, ko yari afite umudendezo wuzuye mu guhitamo ikibi cyangwa se icyiza. Imana yacu tugire neza cyane. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo ufite umudendezo uyu munsi wa none wo guhitamo ikibi cyangwa se icyiza. Wowe ubwawe ukwiriye kwisuzuma ukareba, wasanga uri mu bibi ukayinga Imana kugira ngo ibashe kukubabarira. Kandi noneho ijambo ry'Imana rikubwira ngo kuko wahawe ubutware, amena, ku byaremwe byose,
ndetse unahabwa ubushobozi bwo gukora no guhanga. Imana yacu tugire neza cyane. Iri jambo niryo ngira ngo turangirizeho. Umwana w'umuntu yahawe ubutware. Mana yacu tugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi wa none wahawe ubutware bwo gukuraho. Mana yacu tugire neza cyane. Ugahirika ibigaragara byose nk'ibihagaze imbere yawe. Ugakuraho imisozi yose ihagaze imbere yawe. Ubwo butware warabuhawe. Ubwo butware narabuhawe. Ubwo butware bwarabuhawe bwo guhirika ndetse no gukuraho ibigaragara nk'imisozi biri imbere yacu. Mana yacu tugire neza cyane. Ubutware bwo gukuraho urabufite. Ndagira ngo ngutere mwana ngutere imbaraga nkubwira nti ufite ubutware bwo guhirika ibigaragara nk'imisozi imbere yawe. Imana yacu tugire neza cyane. Ubwo butware warabuhawe. Imana yacu kurengere kandi Imana yacu gutabara. Ntabwo ukwiriye kujya wisuzugura. Ntabwo ukwiriye kujya wisuzugura ngo ubone ko ari nta butware ufite. Uwiteka yaguhaye ubutware bwo gukuraho. Imana yacu tugire neza cyane. Ndetse iguha ubutware bwo guhanga. Imana yacu tugire neza cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rimbwira ngo nitugira kwizera kungana n'akabuto ka sinape ngo tuzabasha kubwira umusozi ngo uvaho ngaho utabwe mu nyanja. Imana yacu tugire neza cyane. Mwene Data, ndagira ngo nkubwire ngo wahawe ubutware bwo gutegeka imisozi ndetse no gutegeka ibigaragara byose nk'ibyigaragambye imbere yayo kugira ngo bikurweho mu izina rya Yesu. Ubwo ni ubutware ufite. Uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo ufite ubutware bwo gusiba inzobo zose abantu bacukuye imbere yawe. Umunsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo ufite ubutware bwo kurenga imitego yose abantu bateze imbere yawe. Umunsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo ufite ubutware bukomeye bwo gukuraho imisozi yose ihagaze imbere yawe. Mu izina rya Yesu iyo misozi yose ukayikuraho. Mu izina rya Yesu iyo misozi yose ukayihirika. Mu izina rya Yesu iyo misozi yose ukayihirika. Mu izina rya Yesu izo nzobo zose ukazihirika. Mu izina rya Yesu izo nzobo zose ukazisiba. Mu izina rya Yesu imitego yose bagutega ukayitegura. Mu izina rya Yesu ibigaragara byose nk'ibikubuza amahoro, iby'abana b'abantu babasha kukoherezaho, ibyo ngibyo byose ufite ubutware bwo kubikuraho. Ibyo ngibyo byose ufite ubutware bwo kubihirika. Ibyo ngibyo byose ufite ubutware bwo kubifata mbiri. Mu izina rya Yesu ufite ubutware bukomeye cyane. Mu izina rya Yesu ufite ubutware bwo guhagarika ibyo abantu bose bagutuma. Mu izina rya Yesu ufite ubutware bwo guhagarika icyo ari cyo cyose kitavuye ku Mana. Icyo ngicyo ufite ubutware bwo kugihagarika. Niyo mpamvu nkubwira uyu munsi wa none, Satani ntabwo akwiriye kugutera ubwoba. Satani ntabwo akwiriye kuguhindisha umushyitsi. Satani ntabwo akwiriye gutuma uva mu byizerwa. Nubwo abantu bakuvuga uko ufite ubutware bwo kubihagarika, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo abo ngabo bose bakurwanya bazaza mu nzira imwe, ariko uzabatatanyiriza mu nzira zirindwi. Ni ubutware ubwo ngubwo wahawe na Yesu. Ni imbaraga izo ngizo wahawe na Yesu. Niyo mpamvu uyu munsi wa none nkubwira ngo ukwiriye kuzikoresha. Uyu munsi wa none ukwiriye kuzikoresha kugira ngo ubashe gukora, kugira ngo ubashe guhirika imisozi yose ihagaze imbere yawe, ubashe gufunga inzobo zose zihagaze imbere yawe. Ubwo butware urabufite, warawuhaye, ahubwo ukwiriye kubukoresha. Imana yacu tugire neza. Bene Data, wumvishe ijambo ry'Imana. Ndagira ngo witekerezeho, nanjye nitekerezeho. Nusanga udakwiriye imbere y'Imana, upfukame ubwire Uwiteka uti nkeneye kwezwa nawe ndetse no gutunganywa nawe, kugira ngo imbaraga zawe narirabuze, kugira ngo imbaraga zawe zaravuye kuri njyewe, kugira ngo imbaraga zawe zaragabanutse, kugira ngo imperezo yanjye yaricagase amavuta yongere yuzure. Upfukame winginge Imana Uwiteka aramanukira kugusubiza ndetse no kugutabara. Reka dusenga Imana. Uwiteka Mana yacu, ijambo ryari je ritwereka ko dufite ubutware bwo gufata mbiri ikisa n'ikibi cyose. Ubwo butware warabuduhaye. Niyo mpamvu ninginze kugira ngo Mwami ubwoko bwawe bujye bwibutswa n'ijambo ryawe ko bafite ubutware bwo guhagarika ndetse no gufata mbiri imigambi yose ya Satani. Mu izina rya Yesu, rengera abantu babumvisha ijambo ryawe, kandi urushaho kubaba bugufiya, urushaho kubatabara ndetse no kubarengera ndetse no kubumva. Urakoze rero Yesu. Ijambo rya riziriki ku nkingi z'imitima yacu, kugira ngo ribashe kutubera impamba ndetse n'urwego ruzatugeza mu bwami bwawe bwo mu ijuru. Mu izina rya Yesu umwami wacu tubyambaje, amena. Murakoze. Wowe ushaka kujya wumva ibiganiro bya Musada TV, ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo, kora subscribe kuri Musada TV,
kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho isaha ku isaha. Imana yacu itugirire neza, kandi ujye urushaho gukora no kwiriyanzogera kugira ngo nidushyiraho ikiganiro gihite kikugeraho. Imana yacu ikurengere, kandi Imana yacu gutabare. Imana ibane nawe mu bibazo urimo, Imana ikumve kandi gusubize. Mwari kumwe na Pastor Martin. Shalom, shalom.